Dutangiye agasobanuye kacu k'urukundo. Barakwereka rwose hano umusore yari ari kumwe n'umukobwa, gusa umukobwa bari bari kumwe yari ingenzi mu buzima bwiwe, kubera ko umusore yari anamuteguriye n'impano. Ku rundi ruhande barakwereka rwose abangaba bari bavuye ku ishuri, babasanze mu nzira. Rwose umuhungu yabuze uburyo ki yaha ururabyo umukobwa. Umukobwa yabwiye wa mushuti wiwe atumva: "Bro," ati, "urabona bari abantu," ati, "uriya musore biragaragara nk'aho yagize isoni." Umuhungu yahise abwira wa mukobwa atumva: "Sister," atari kugira ngo uzi inama, ati, "nta kuntu twagenda nyine tukabegera, noneho wowe ugakoresha technique zo kubahuza ku byo turi bakorera imiti ariko ntibashone ko ariko tubikoze?" Ati: "Nta ribi," ati, "tugende rwose tubakorere imiti." Umugore ahita abwira wa musore ati: "Ariko Mana yanjye, uratekereza." Nuko bahita baza basanga bahagaze hano babuze n'icyo baganira, kandi uno musore yari yahamagaje umukobwa ngo amucungure. Hano umukobwa yasita araza rwose akamubwira ati: "Amakuru, bimeze gute ko mbona mwabuze icyo muganira?" Nuko wa musore ahita akubita rwose umugeri mu ntege za wa musore yari yagize isoni zo guha ururabyo umukobwa yari yamuhagaze imbere, rwose byamucanze akimukubita umugeri. Umusore hano rwose ahita agwisha ivi. Akimara kugwisha ivi, rwa rurabyo rwose ahita ruramira uruta nikubita no hasi, agahita proposa umukobwa ati: "Rwose iri vaze ubona nditeruye muri butike ndikuzaniye." Ba bantu bamaze gukora imiti bahita bagenda. Atumva: "Bro," ati, "ntubona se turabikoze? Nkunda ko dutekereza kimwe." Nuko uno mukobwa shiraho uno muhungu asigara abitegereza gusa, rwose ahita asekamo ati: "Mana," ati, "chéri yaneguriye rwose impano," ati, "bae, urakoze," ati, "kandi uzi ko nkukunda," ati, "ariko nawe ugira isoni," ati, "mpereza hano," ati, "ndi kumva afite amatsiko rwose yo kugenda nzifite." Umusore hano rwose ahita yishima ati: "Bankuriye ahantu," ati, "nabuze ukuntu mbikubwira, byari byancanze." Nuko nabo bahita bareba abantu ati: "Chéri, reba bari abantu bari kugendana bari bameze nkatwe," ati, "reba uriya musore rwose, urabona ko yabangamiwe, umukobwa rwose yanze kumwisanzuraho, kandi buriya wasanga rwose uriya mukobwa nawe yikundira uriya musore, ahubwo nyine nuko umusore yagizemo ubwoba. Buriya hari ukuntu abasore dukunda kugira ubwoba iyo twakunze abakobwa." Barakora rwose, bari team y'abantu benshi, gusa bano bose baba bagenda bari mu rukundo, gusa n'abangaba baje gukora nk'ibyo bamaze kubakorera. Baraza bagafata wa musore, bagahita amufata ikiganza, agahita agikoresha ku mukobwa, agahita amufata rwose mu bitugu. Akimufata mu bitugu, uwo mukobwa bari ku ruhande ahita amusunika, nuko wa mukobwa ahita ahobera wa musore ku buryo atarazi, ati: "Man," ati, "ndatunguye," ati, "ariko nkunda kureba mu maso yawe," ati, "mu maso yawe rwose harakeye." Umva imitoma y'umukobwa atangiye kubwira umusore. Umusore aravuga amubwira ati: "Nari nabuze ukuntu mbikubwira, urabizi ko nkukunda kandi nahoze nkukunda ibihe byose," ati, "rwose nabuze ukuntu nabikubwira, baby." So nazo ni uko wa mukobwa ahubwo noneho ahita yiruka umukobwa cyane. Amara kumuyirika, umukobwa ahita ahobera rwose wa musore yari yanze kumuhobera kubera isoni. Nuko abandi bahita bahana ibiganza, bagahita birukankira, ati: "Chéri," ati, "turabikoze, nabo byibura nibasigare birwanaho." Nuko umusore ahita aprofitiramo. Akimara guprofitiramo, reka turebe umukobwa yitegereza umuhungu ati: "Mama," ati, "Imana irarema," ati, "rwose pe irarema," ati, "ariko we ubu ni njyewe." Ariko umukobwa rwose ari kwibaza ati: "Ubu ni njyewe nanjye," ati, "mbeho ko ari nk'iyi se yanyemera," ati, "ntabwo yanyiteza." Gusa umusore biramutungura ati: "Sinzi ko ari uguteye," ati, "ariko urakeye we, ati, "umeze neza," ati, "koko Imana kukirema, uzi ko yandemeye Bikira Mariya ikamunyegereza uruhande." Ni uko wa musore aba afite akantu mu kakaritso cyangwa se mu kantu kameze nk'akakaboro babikamo impeta, gusa bishoboke ko yari yapanze guporopoza uno mukobwa. Namwe mu ndebere hano agafilimi kacu karakomeza. Nkwibutsa gukora follow niba ari ubwa mbere umbonye, kora subscribe. Nuko ahita amuporopoza, agahita agafungura, haba harimo impeta rwose, impeta nziza cyane. Ukumbi umusore aba agiye guporopoza umukunzi wiwe, gusa yari yagize ubwoba bwo kubimubwira, yari yabuze ahantu hamwe yamuhera. Mwumve namwe ukuntu bino bintu rwose bibabaje. Ni uko ba bandi nabo bari mu rukundo bahita baseka ati: "Oh chéri, tuba biriya tuzabigeraho ryari?" Ati: "Ariko nta ribi, tuzabigeraho nitwamara kwiga." Tubibutse ko bano bose baba ari abanyeshuri biga muri kaminuza. Nuko akiyimuha, umukobwa aramuca.